Urabibumba ku buryo nyine ubona ari akabol keza bitewe n'ingano wo ushaka. Sista wanjye niwe wabinyigishije.
kandi yewe yakoze ibi fresh kwa umwanya munini cyane rero ibi bishaka kubirya kubigura muri Kaufland EDK birabihari so nuhuko ibimeze ndabishyiramo ku ruhande Kirimo karoti, bitunguru byose, bara, ini kimwe cy'ifarini. Amazi ashyushye nshyire ku karo gakeya karoti zanjye zishye neza nyine zidahiye cyane cyane n'iyi nkoko nyine ishye neza kuko kunoze zigombera isosi sa naho isosi nyinshi kandi itari amazi ushyiramo nyine amazi menshi kugira ngo uze kubona isosi njyewe bigenda gutya kugira ngo bidashwanye umupfa cyangwa ngo nshye ndahita mfundikira hanyuma njyewe ku ziko ryanjye ndarekeraho rimwe hanyuma ndebe 25 nze nongere mbirebe uko bimeze reka turebe rero za ntuza zacu noodle ubanza zagiye bari nyinshi akantu kariko ndakoraho katona zikazamuka Nungungu kuzisa. So. Nungungu kuziba zimeze. Tulare tuzitesting. Yao ni mboga. Usha ukore sha kuton ukata ikuno hotel. Hanyuma kugira ngo ubiryane. Bijyane n'isosi ukagira gutya ndahiye birashoboka ikiyiko cya kiri nk'uruhande rwawe ukagikoresha kutonikanya nta kibazo umva ni ibintu byoroshye cyane muzabigerageze inyama z'inka byajyana inkoko ya ibyo washaka byose kuko harimo isosi nyine tuma nyine kunode yawe uyimira fresh mwakoze rero nange muzabigerageze tuzasubira ubutaha tugiye kongera guteka ibindi bintu